hanyuma kuri inshuro ntabwo noneho turi mu muziki cyane. Kuri inshuro noneho twagarutse ku bijyanye n'ubwanditsi bw'ibitabo. Uyu munsi ndi kumwe n'umugabo umenyerewe cyane hano mu Rwanda mu muzikera cyane, asanzwe yigisha Igiswahili kuri televiziyo Rwanda. Muramuzi cyane ubwo yigisha Igiswahili, naho nditwa Professor Malonga Pacifique. Ni umuvandimwe mu nda n'umugabo bita Bizimana Roti, wabaye umuhanzi ukomeye cyane hano mu Rwanda, yaririmbye indirimbo ngo nsigaye ndi nk'umuzungu, nsigaye nitwa Patro, n'izindi ndirimbo zitandukanye. Ni umwarimu muri kaminuza, n'umuprofeseri, n'umwanditsi, ni umwe mu bantu ufatwa nk'inkingi za mwamba z'Igiswahili hano mu Rwanda ndetse no muri East Africa muri rusange. Umwihariko ni uncle wanjye, ndakwakiriye muri Stargate Tonto. Alhamdulillah. Udabana ndamwikirije. Amakuru y'iminsi. Meze neza rwose. Umeze neza. Umva Dashi. Mfite imyaka 60. Iyo myaka 60 nshakisha umuntu nahemukiye ndaramubuze. Niba mumeze neza. Yamubwira Dashi. Muri East Africa. Tutangira. Yes. Umugabo wa Magufuli. President. Yigaga muri chemistry. Yigaga muri social science. Okay. Hano twariganaga rwose ni iyo myaka. Wow. Najyaga nigira iyo ngiyo za Dar es Salaam. Ntabwo yanduka. Ndamwubaha ni mama yiba. Okay. Kata hirya muri Kenya. Uriya mutware w'Uwiteka. Ntabwo twiganye rwose. Yari kijyana rwose. Zamuka kuri uyu musaza w'Ibugande. Museveni. Ndakapfa nabyaye. Ndamuzi aranduta cyane. Ahantu bita Moshi, Church of Africa Cooperative College. Uyu mutware wacu ntabwo yakubwira ko nigeze mutuka. Ntibibaho. Nta muntu uzakubwira ko ngira bahana. Niberaho neza 60 ndangasore. Hano barindwi. Barindeka. Ibintu by'ibigambo no kuba asahira. Cyakora ikaramu ndayizi. Ikaramu ndayizi. Yes, Professor Malonga ni muntu ki? Yitwa mwarimu Malonga. Ndi umwana wa Pastor Samusoni. Munyana. Ndi umwana w'Ikirinda. Nagira umuntu ngo rero ikinije Pastor Ikirinda ntukajya gushakisha kuri Nyabarongo ashwi. Ndi umwana uzamuka mu rw'inguzu akagera ku Nkoto. Tumwana Pastor Samusoni. Uriya bavuze ngo ninde ukinishije Pastor w'Ikirinda. Va ku majwi. Okay. Umugabo gira amahane. Iyo umuntu anyiyenjejeho ntabwo urashaka wiki. Ndi umugabo w'imyaka 60. Ndi umwe mu Banyarwanda bagira amahirwe. Umuherezi wanjye ati imyaka 20. Mfite n'abuzukuru. Ubu urumva Uwiteka ahimbaza. Nguwo Malonga. Hanyuma wenda niba ushaka kwiga. Ibyo kwiga nyambwira abana mujya kwiga. Navukiye mu Rwanda. Kurira mu Rwanda ndakana gato. Tata baramwica. Ntabwo abantu kwica. Nkurira muri Zaire. Njya kwiga ahantu bita Ibibwe. Umugabo witwa uzumva umuntu witwa Pastor Ruhaya. Uzamubwita yagiriye neza amaro. Pastor Ruhaya. Haracyariho n'igisaza gifite nk'imyaka 90 uzuza hejuru. Ngiye Burundi. Mwari mutaravuka. Birashoboka. Mvayo njya kwigira ahantu bita Gihanga. Ndongera ndatorogera. Njya muri Tanzania. Niba kubwira ba Karimanzira abaha. Nabogora nka data yambaye ngo nzashyire Nyamwezi mu buha bwa ruguru. Ntabyo muzi. Mwiga mu amateka y'Abanyarwanda.
naho ngaho bita mu buha bwa ruguru Ikigoma kurira Dar es Salaam hazagira umuntu ukubwira ngo ntawe nzi ye umusaza Nyerere w'imfura cyane barahari abantu baba Tanzania yankundaga bibi mu kurangiza i Bugande ugiye nka za Makerere ariko biroroshye ubu hari akantu utabeshya Google ujya muri Google iyo uguringa niba ari kuguringa hari abantu bitwa ba Maronga bo muri Congo Brazzaville naho nagiyeyo nkikorera ibintu bitatu nkunda umuntu ukunda undi yego nta umuntu banga undi ni mwarimu nukuri ndakuze bwira abana mwese Banyarwanda singiye kuvuga byari bayo Abanyarwandakazi bose mujye mwiga kubana neza Bibiliya ibivuga neza cyane kujya wubahasa na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yawe ariko nawe naso na nyoko nawe nakuba niba ufite nyoko wanyu ukafite so wanyu niba atagukunze se ubwo arakunda iki ndetse ba nyoko wanyu ataye umwana mu muhanda so wanyu agata umwana mu muhanda ntabyo nzakora nge niberaho ndi umurwanyi shaka oya genda kubwiza ukuri amasogera nibyo amasogera by the way nukuri nuko mfatiranye iyo mumbwira muti tubwira amateka yawe yahariho hose niko yabwira nibyo mbabwiye gusa ibyo nagiraga hari n'abantu bagita ngo ndi umusinzi niko ndashiye uperereje muri uyu mujyi wa Kigali umuntu Maronga yaba afite ideni byibura rimwe ntawe nkabaho rero ukaba intwari ukabaho kabirwa rero singa kumwe arakandi kitwa ngo amahoro ku giti cy'umuntu amahoro ku giti cy'umuntu iwa uburenganzira iyo ndirimbo iri atabangamiye rubanda uko basiba kubimugirira nawe kuko nuko niberaho ushaka kurwana wanyenderanyije cyane ntabwo usekura oya wangereranyije ubu ngubu nkwendereje wankubita wayabona gukubita nagusekura gusekura ari kuzicyo ari cyo iyo ni sekura je nukuri ndi umwana pasitoro tumuza maze kwari kwitabo 7 hari kimwe nanditsemo cyitwa ngo umugina waribara wariraye ndanibaza ngo barasoma ntibasoma ndashaka umuntu umwe gusa muri ibyo bihugu byose nabayemo nigishije muri Amerika nigishije ninde muntu wavuga ati Maronga waradutse ntawe gukorera uko abana mugomba kubaho iyi ni televiziyo BTN TV shop BTN TV shop not shopping really ndashaka haragira umuntu shop hano bibonye ni ikiganiro hazagira umuntu shopping my words avuga ati Maro kuzi Nairobi hazagira umwana w'umunyakenya mubwiri wabo Kakamega Murushai yazaye TZ hazaze Burundi Maronga mbese nuko ni Maronga nice pastor w'Ikirinda umwana pastor w'Ikirinda Maronga na Bizimana Loti ni umustar hano mu Rwanda ni mukuru wawe ushaka kumutubwira ho gatoya Bizimana Loti ntashaka kumustar Bizimana Loti yabaye umwana w'imfura abajinga baramwica bamuziza iki I don't know icyo ntakora ngo Loti yapfuye nkaho yari umututsi wenyine Loti yapfuye nk'abandi batutsi bose bivuga ngo mugatebo kamwe umuntu wese ubagerageje kwica abatutsi arwayana ubicira iki none abica se uzabarangiza
ese wowe ubwenge ugira bwo kwica wabuvanyemo ukaba imfura ruti igihe yabaga indimwe nanjye mama yitwaga Aloysi Mukandebe na data kitwa Pastor Samusoni Karera tete nabaye n'abandi ariko kwica ruti yakuye nk'uko abandi batutse bapfuye Uwiteka mugirire neza nta ikimbabaza n'umugore we Kanziga Iridagare n'abana be bose nta n'umwe yarisigaye kuri jye n'ubuginga ariko se bati abari special oya abatutsi bose bari special kwica umuntu nta kintu agutwaye ntugire n'icyo wunguka ari umwana witwa niba ari Munyashoza ako gahungu ndagashaka nk'akamuru kavuga ngo ibya mibirizi byo ntabwo ari ngombwa cyane ngo bungutse iki iteka mpora nibaza ibyo iteka mpora nibaza ibyo bazize nkibaza n'icyo bariya baginga bungutse bikanyobera mibirizi Kanebi Kibuye wateva ariko ku kantu karababye bungutse iki yes hanyuma ubwo reka tugaruke wenda tugaruke twari tuvuye kuri Bizimana Loti n'umuvandimwe wawe n'umukuru wawe twari tunavuye no ku bijyanye n'ubuzima bwawe Maronga Pacifique ni muntu ki kuri inshuro hari igitabo kiri hanze cyawe ariko mbere yuko tukizamo wavuze ko ufite ibitabo bigera kuri 7 duhe background yawe mu bijyanye no kwandika ibitabo wabitangiye ryari kugeza ku gitabo cya 7 ubu kiri hanze ndimba nk'abadive nisa abadive barasiza cyane kabakunda hari indirimbo y'abadive nkunda ivuga ngo mu gihugu cy'ibyiza hari umurwa ariko byagira ngo ibihe ntibibarwayo kuko ntabwo bwira iyo ibihari byiza ibwira yego time can go hell abagatolika nabo bakunda ariko buryo abagatolika aragari bagundira ni kimwe n'abaposo burya bose nawe ubura akarimbo kazi burya abagatolika nabo abaza korwa n'ikimwaro n'abaguhemukaho nta mpamvu guhemuka nta mpamvu good what ground n'ugwego waba ufite impamvu guhemuka nabyo oya ntibishoboka aba buretse wihimba indirimbo abazakorwa n'ikimwaro n'abaguhemukaho nta mpamvu tugahemuke ariko tuvuge ko ihamagaye impamvu tugahemuke uragira nkamwe abana murafatira ntimunumira mfatira nigendera no kwigendera mukambaza ibibazo nibyo warumbajije ku kibazo mu bitabo 7 background yawe yo kwandika ibitabo mu bijyanye no kwandika ibitabo watangiye ryari kwandika ubu mvuga nona ni kwitariki ibitabo 7 uyu munsi ni 13 z'ukwezi kwa Gicurasi 19 ndarahira nta muntu urandika igitabo cyitwa dictionary kitwa dictionary ibitabo ni ibintu bandika dictionary inkoranyamagambo inkoranyamagambo y'indimi eshatu ntawubaho nta muntu urandika inkoranyamagambo y'indimi eshatu ntabwo niwe nirarira sinirata kitumwe na pasitori nigenza buke nta muntu kugeza kuri uyu munota wigeze wandika nzi abantu nkunda cyane ari umugabo witwa Professor Rugege ambabare niba ari Rugege cyangwa Rugege sinzi uko mwana Rugege simbizi Rugege ari nitwa Professor niyo mugabo wenda namuzi neza umwe yanditse dictionary yitwa Kiswahili Ikinyarwanda n'Igiswahili undi twanye niyo mugabo undi yanditse Icyongereza n'icyitwa Kinyarwanda rero akara hakajya nanditse dictionary yitwa
icyongereza ikinyarwanda n'igiswahili kugira ngo niba uvuye mu cyongereza ujya mu kinyarwanda wibonemo niba mu kinyarwanda ujya mu giswahili wibonemo cyakora nanjye sinirate cyane nanditse n'umugabo witwa Professor Ken Walibora uwo mugabo Professor Ken Walibora yigeze kuyobora mujye muri za network za Google yayoboraga ibintu byitwa amateleviziyo babyita ngo kibi za barese ibi binyamakuru byo muri Kenya babyita ngo byo muri Kenya media what Kenya media National Media Group okay ugiye kuri National Media Group you have nobody called Professor Walibora nta wundi utaruwa National Media Group hari na radio cyangwa n'iki Professor Ken Walibora ni umuntu utarya umuntu ntabwo rero yitwa Professor Ken Walibora ntabwo ari umuntu ujya gushakisha mu bufundo cyangwa mu bufundo n'umuntu uzwi Professor fantastic niwe mwafatanyije kwandika igitabo mwise dictionary ni dictionary niwe mwafatanyije kwandika inkoranyamagambo y'icyongereza igiswahili n'ikinyarwanda yes mbere yuko iyo nkoranyamagambo iza ariko hari ibindi bitabo wari waranditse navuze na dore ku gitabo cya mbere tugeze kuri iki ubundi umaze kwandika ibitabo 7 nkuko yaburetse mbere yuko njya guhuza na Ken yari yamaze kunezerwa nanditse igitabo cyitwa 3 in 1 ni usi kimfite 3 in 1 habaho n'ingagi dore umva wa mwana iki certificate of approval title ni REB REB ibi ntabwo ari ibintu nizaniye ba REB baraza bakagenda bakagaruka ariko ikashe y'u Rwanda ikabiriho Regiteri General simuhamagara sinara uyu ndamuzi ariko baba bateranye batibuka mukabaho ikiwe nakana ngicyo aka gatabo rero karyoshye karimo n'ibice bitatu 3 in 1 icyambere karabanza kakwigisha uko ukora uko usuhuza abantu mu ndimi eshatu wageraho bagakwereka ukuntu ukora inshinga ndaho uraho ibiti ugakora ibintu ukazageraho ukiyigisha ubundi ngo wari warazanye gahunda ngo iyigisha igiswahili ndashi iyo umbwira ko uri buntumire kare ni ukuri mba nabikwereza uzi ikintu cyitwa oreforo ubu ni RBA ni bigera bihinduka igihe mvuka ahantu mbukira bayitaga mu nyantango ubu ngubu ngo irahinduka ibandi bariki ubu nitwa umunyakarongi ntabwo ari ibyo rwose kigenda umwana w'umunyantango umwana w'umuhoto umwana w'umurambi ni bwakira ariko bwakira bwakira yaje nyuma yitwaga Kagangara rero ntabwo nabijyamo ariko hari ikintu twatarutse nabubajije background yawe bijyanye no kwandika ibitabo byatangiye ryari none nirwa nandika ugitangira igitabo cya mbere wanditse cyari ikihe muri 1988 nibwo wanditse igitabo cya mbere cyitwaga French English Made Simple nagisohoye muri Kenya hari nagomba kwirwana kiba published ahantu bitaga muri publishing house yari umuhungu w'umugabo w'umusaza mujya mubona byiza yari afite umuhungu witwaga Ngarambe umenya ari we fura ye niba simbizi ariko Ngarambe Sidras yari Herald Publishing House Kindube ngicyo cyo gitabo rero cyo cyane umze nkijyana ku ishuri none zane gutunga reki nibyo icya kabiri mama yabaga ku kibuye bamwisheje ubundi 94
data nawe baramwishe 63 aho nyumvira ubu ni umuntu w'ipfu gusa ariko kandika nyuma usibye ko naje kwandika igitabo cy'amateka yanjye cyitwa Umugina wari Umugina kiri no hanze umuntu yakibona ubu ngubu kibaho nicyo cyambere umuntu yakibona ubu byose ko ari birindwi umuntu yabibona bishanze umuntu yabikura hese yaba n'inkoranya amagambo umuntu yayikura he biri hari ahantu bigurishirizwa ku buryo umuntu yahajya akavuga iki gisohotse ejo bundi cyitwa dictionary ni igitabo kitoroshye cyitwa dictionary kinyarwanda cyitwa English ikinyarwanda Kiswahili dictionary okay ni igitabo wasoma ukanezerwa ni igitabo nabwira abana bo muri uru Rwanda mu gishaka bo muri Kenya ahari hose ni igitabo nabwira minister wa education kabwira reb kabwira umuntu wari wese wishakisha ikindi kintu soma gusa nubona ari ikintu abana bawe ukibahe ntabwo ngende narakeze mwene pasitori umuntu yagikura simbizi ariko buretse nahoze mbona inkuru ku abanyamakuru bari bashyize hanze y'uburyo mwakivuzeho no cyitwa buretse gatoya abagisohora bita Spotlight Publishers ba muri Kenya ariko rero wa mwana ari ibintu mutajya mwumva mugira ngo abantu barandika bakanarya bakaryamashwe burya tubonamo nka abaye menshi 10% abaye menshi ubu kano gatabo kose ukakandika ukabonaho 10% nuwa ngo niba ukigurishije 5 amafaranga menshi uri bubone wowe ni 500 yego amafaranga ariko burya nyine biba byatewe n'ikisi no kubera ko wowe ubaha ubuhanzi n'ubwawe wowe ubaha ubuhanzi bakajya guhandura erega guhanga no guhandura biratandukanye aragenda agashyiramo amafoto yes abusate nibyo aragenda akashyiramo izi mpapuro nazo naguze simbarenganya ariko nyine habamo ako baryamo menshi kabisa oya ibyo kurya wa mwana weshwi gusa ibyo bita Spotlight Publishers urabafasha n'abakagufasha kandi ibintu ni magirirane kandi nibyo byaye ariko ajya nibaza niba Uwiteka abona 10% Uwiteka bamugira nka icya 10 cy'umushahara uhera none se niba mwene pasitoro bamuhaye 10% urumva bamunganyije n'Uwiteka ibintu byo kuri Yesu we gusa nishakira ko abana b'Abanyarwanda bamenya bavuga bati turashaka kwiga Igiswahili turashaka kwiga Icyongereza turashaka kwiga Ikinyarwanda ubu ngubu kigiye gukurikiraho njyewe na Perezida Kagame ajya asetsa ngo Louise Adi Kone ensemble ubona après tous les faits sont têtus ntabwo mujya mwumva Igifaransa buriya sinzi aho yagikuye ariko icyo Gifaransa ndacyemera les faits sont têtus après tout on est ensemble genda yandikira ngo nisazire nk'imfura gusa ibyo kugurisha muzasigaye mugurisha hari ibyo mutazanagurisha burya biragoye ariko nandika neza nkumva ndanezerewe nicyo kintu kinezeza kwandika ukavuga utari ko umwana nkadashima ejo bundi umwuzukuruza ni ukuri azasoma igitabo kimugirira akamaro ibyanjye byo rero ni n'ibintu byoroshye cyane
njye ntabwo ari bya bindi ngo data yabayeho ngo mu rw'ingunzu ni iwacu ahantu mapera ndahaye mu mapera uzamuka baryaga njye ntabwo ari byo nshaka abana bacu bariga icyongereza yego hoya barakigishwa nande abana bacu bariga igiswahili igiswahili iyo bigeze ku giswahili mba vulnerable ufatwa nk'imirimbanyi y'igiswahili cyane ntabwo ndi imirimbanyi imirimbanyi bijya gusa n'imihimbiri oya ntabwo bisi imirimbanyi n'umuntu uharanira ikintu runaka n'ishyaka ryinshi atagamije inyungu runaka nibyo mbakana imirimbanyi n'imihimbiri imirimbanyi ntabwo ari combatant no uti umuntu urwanira ishyaka wimiti imirimbanyi se umuntu urwanira ishyaka ry'igiswahili imirimbanyi erega mujye mumenya n'abana ikintu kigira etymology ni ahantu biva bogas ibintu byose ntabwo guhirimbana n'ikinyarwanda gipfuye ntibavuga impirimbanyi iryo jambo sindyemera ninde warisizemo ni nkuko n'ayandi yose umuntu atamenya uhirimbana guhirimbanira ikintu runaka ni ukugiharanira kado izo dictionnaire mwandika reka tubireke turebe dictionnaire yawe imirimbanyi intiti ni iki intiti ni umuntu uzi ubwenge cyane ishwida intiti ni ibitoki byapfuye baparime utu tubavuga ibi mwahirimbanye mwajyagaye ntabwo imirimbanyi intiti ibyo ni ibinyarwanda bipfuye we bishobora kuba udapfuye ariko njye ntabwo byemera ariko nipfura mba nishakira n'umuntu ari umugabo iki gitabo ya dictionary yanjye natumiye umugabo umwe mu bantu nemera yitwa Professor Senator byo ni ibintu bya politiki ari witwa yahoze ari ministre yitwa Nkusi Laurent Nkusi simukunda kubera ko ari senator so what simukunda kubera ko ari minister ex-minister mukunda ko ari professor of linguistics cyane banyere hashize imyaka 25 niwe waje no kugifungura kuri IPRS ntabwo ari byo kwirimbana imirimbanyi ba milita umilita jewe urambwira milita jewe impamvu nari mbivuze nuko umwe mu bantu baharaniye ishyaka ry'igiswahili kuba abantu bakunda igiswahili bakundishije igiswahili abantu benshi hano mu Rwanda yes reka ariko uri kubyumva byibuze uri kumva icyo nshaka igiswahili ni ngo abana nawe urimo n'abandi mwige igiswahili yes ariko kugira ngo mumenye uko se wafashe initiative ukajya kubyigisha kuri televiziyo nakazi bari baguhaye very simple nta uramba akazi baye yes kuki wafashe initiative kuva uretse se bigosoma kuva 2005 orefa uri kurahirya kugeza kuri uyu munsi nari ngiye kurahira nibuka ko ndi kuri televiziyo nta muntu urama ifaranga rimwe usibye abagabo babiri gusa umwe witwa James Kabarebe rimwe nzatwara imodoka yanjye orefa ntiyigeze indiha imyaka yose wamaze wigisha igiswahili abo sorutire note habe rimwe wani koyita ntiyambikira ngaho umwana w'umutambyi nkumva ko ngomba gukora ariko kugira ngo umwana w'umunyarwanda yiga byibura habari yako namna gani unatoka hapi unakwenda hapi aje kwihahira cyangwa baze kumuhahaho nguko ko mwene pasitoro nabayeho icya kabiri abana murihuta cyane ibitabo babigura i Bugande ariko igitabo cyitwa 3 in 1 ntabwo ari igitabo ugenda ngo utore mu nzira ni igitabo kirimo amazowezo imyitozo
ni igitabo muri East African Community baguze kopi ibihumbi 5 yari akiyobora witwa Dr. Sezibera igihumbi i Bugande igihumbi Kenya nguko ko byagiye simbizi nta mafaranga nakuye muzi ibyo kwiriya mfura bageze batari ku professor turaguye ibyo guprintinga ntabwo bampaye ibyo gucuruza sincuruza uwiteka zabindinde none iki ngiki iki cya iyi nkoranyamagambo dictionary yo ngiye iri hanze iyo dictionary nta faranga dore ko ba printing aba printers iyo bakunze gusa bakunze igitabo bashyiramo amafaranga yabo apana yanjye bakazaguha icyo bita mirabura royalties nayo ngayo nzajya mbona buri mwaka umwaka ushize bashatse bambwira bati twakuyemo 2020 bakaguha fata 2 mbabarira uzashaka ikintu cyitwa Spotlight Publishers Spotlight Publishers ifite office ya Nairobi Spotlight Publishers ariko nababajije barambye atari ko mwarimo never mind muri za bookshop zo mu Rwanda bookshop abanyarwanda bari abaswa rimwe na rimwe bajya ntabwo vuga bari abaswa ibyo bita library na library biratandukanye library mu gifaransa cyitwa bookshop library now library mu gifaransa library now basomera ni yakakira kam aho so isomero no muri library mu gifaransa library the bookshop where you buy books aho bagurira ibitabo naho muri nibyo bita bookshop naho library mu cyongereza bivuga aho mujya gusomera reka ari kwibye ngibyo se mbigemo ni ukuri abantu bazashaka ikintu bita Spotlight Publishers book library ubundi baba muri Kenya mu Rwanda menya amwe muri bafite umuntu witwa bari Rutivan ariko jewe nababajije abantu bambaza icyo gitabo kiri cya digisho kuko hari na benshi ari kugyoreza hano muri oya bambwiye ngo uretse aho umuntu wese azashakira muri bookshop ngo Caritas Ikirezi inkuru nziza cyangwa handi mujya kugurira ibitabo muzabisanga iyo ni information no kuvuga umuntu ashaka igitabo cya Maronga Pacifique ushobora kujya ku nkuru nziza library yindi waruvuze ni ihe inkuru nziza Caritas Ikirezi hari yindi iri imbere ya Kiye umugore bavuga abagore cyane ariko ari umugore wakira n'abantu beza cyane ari imbere ya Kiye ari bookshop niba ari Shema niba yiki ariko aho wajya mu Rwanda hose ubu niko babwiye byumvikane neza kugenda andika yes uyu ni umwana ni nkuko umuhanzi ajya muri studio agakora indirimbo akaza umuntu uyigurisha ntabwo nzi kugurisha producer akajya kuyigurisha ukeneye kugira ikintu wabaza Professor Maronga Pacifique ushobora kohereza ubutumwa kuri 0786 0786 iri no kuri screen yawe ngira ngo urimo urabibona aho ngaho kuri screen yawe hasi ushobora kohereza ubutumwa n'abantu bagiye bohereza ubutumwa butandukanye mu kanya gato ndaza mbusomera Professor Maronga Pacifique ariko icyo nshaka kukubwira sina ngombwa ko bambona bazashake umuntu ikintu cyitwa Spotlight Publishers Nairobi niho babirangurira hanyuma bashaka no muri za bookshop zo mu Rwanda gusa izo jewe izo nsanzwe nziba bajya bagurisha n'ibitabo hari nka inkuru nziza Ikirezi ni yo n'abantu b'imfura cyane ikiza njyayo nigirisha nyine rega uzi igifaransa yes urakize tipese biza dikone ya sabe
ari akantu k'agafaransa keza kaba ngo des fois les sages se font idiots pour attraper les imbéciles. Ngo rimwe na rimwe abanyabwenge bigira ibigoryi kugira ngo barebe ko ibihone bimera. Ni ukuri niba hari studio nziza, ndavuga studio nk'abana nk'aba, niba ari ahantu bagurisha ibitabo nzi neza ni muri Ikirezi, librairie Ikirezi. Uragenda ujya nko ku Kacyiru, librairie Ikirezi iba ahantu ndagusura ega nanjye rimwe nashaje va kuri roundabout usa n'ujya ujya Kacyiru ujya librairie Ikirezi ariko bajya babishaka ariko bazayishaka twaturi no kwiyamamaza kwishyura bafite ibintu rwose by'ibitabo byiza. Ni naho wabona ibitabo bya Marongi oya nandi bazabibona. ati tubarize uwo musaza akantu yise kandi twamukunze cyane ngo akantu yise agantu yise Neba gita umusaza yongeye ko ni muzeki cyane. Ndabona ko umusaza Bariza Pacifique. Ese umuntu yagikura hehe igitabo umuntu yagikora wari bisobanuye iki ngiki se? Oya yari kuvuga ibitabo wenda byose ariko kiriya twaje kuvugaho by'umwandiko nanjye wabisobanuye amakopa 5 kubera ko ubwo biba byagiye mu maboko y'abandi. Twe turandika ntabwo turi abacuruzi. Turandika tukababwira ngo mugende mucuruza, nimutugira neza muzadusengerera. Ngo Maronga namukunze cyane kuri televiziyo y'u Rwanda, yankundishije Igiswahili. Mumbarize ngo ubwanditsi buhurira he n'ubugeni? Ubwanditsi n'ubugeni cyane. Umwanditsi mwiza n'umuhanzi abahanze mu kwandika, akabaho n'umwanditsi uhanga mu kuririmba akaririmba. Barugamba abo bavugaga barutibiza Imana igihe twabaga indimu. Rutibiza Imana ushatse kumukunda wamukunda, cyarazi kuririmba. Indirimbo ze azishyiraho nubwo nazo abantu nyine bazirya bakirira. Ibya data byo ndabazo bagenda bazasubira mu nsigende nk'umuzungu. Oya ndi nk'umuzungu. Buriya rero nuko muyikunda hari yitwa nta munoza. Ukunda iki? Ukunda iki nta munoza? Kwandika rero ibitabo ari umuntu wanyinjije muha ibitabo simuvuze nzamuvuma bakabijyana ibitabo byanyu. Iki gitabo wakana iki no kuri niyo wagifotokopiya watanga byibura amafaranga 1000 kugira ngo bagifotokopiye kandi kugifata ukakigura 5 cyangwa arenza. Ariko zo wagira nta munozo. Hanyuma ati ndabaza ati by'idini yabivuyemo idini reka kubwire nabatijwe mu madini ane. Oya absolutely. Genda umwana muto nabatijwe mu Birambo mu Kiliziya mu Bagatolika harya hafi y'ikibuga cy'umupira. Urazi se? Ndazi. Hari umupadiri witwaga Gasipari nari umwana muto cyane. Nta kuntu nagombaga kubaho. Data ari umudive ariko kuba amaze gupfa se none ze ngomba kureba hafi aho. Ntuze njya muri epe Eglise Presbyterienne y'u Rwanda kwa bayuriye. Batwagira Yesu sinigenga twagira Yesu banzaza batabaye Imana arwasebo. Kwese yari namaru. None agenda njya mu badive ntugire igobo ariko iki gihugu urakizi amateka y'amaruka bakamubita igomo Inyamitabo nanjye igipfunsi haraburi dini rimwe warubuza amadini
iby'amadini byo bivamo jewe nkorera idini rya buri ngubu ni irihe n'iry'Uwiteka. haleluya nta muporoso nsigaye abanyeshuri baransetsa nigeze kujya kubasengera kwa Rumiya kwa Rumiya urahaje barandirimba ndasika nayobuze cyo bundi abaporoso ni beza ngo abaporoso nabona beza baduhebeye inzoga tubahebeye urwo narwo n'urupfu narasitse niba ari abana yabanje nitwa Bepa. Ese ibyo bitabo biboneka ku buryo bwa online ko bijyanye n'ibiciro bihagaze gute? ntabwo ibyo nabisubiza kuko cyendandika nkahaba ababipublishinze nibo bashobora kubishyira online. Musubiza uwo mwana yego uti muzarebe umuntu witwa Spotlight Publishers. Okay, kuri internet Spotlight Publishers. Yes, kuri internet ikindi ushobora kwandikamo Professor Maronga Pacifique ibitabo agiye yandika ugahita ubibona kuko iyo babipublishinze akenshi bashyiraho n'aba hotel. Yes, Spotlight Publishers. Ati uwo musaza afite imvugo yuje ubuhanga. Hanyuma ati mutubwirire uti ikirezi kiba inyuma y'ahahoze KSB. Ati nitwa Swaibu. Ati ndaho bita rwa Rutabura yavugaga iriya library y'ikirezi KSB. Ati ni Damas igitabo nangahe turamukunda cyane Maronga. Ati ni umuhanga ikindi akunda u Rwanda n'abanyarwanda. Ati uwo mupapa ni imfura pe. Ati uwo mupapa ni imfura cyane. Ati wabwira uwo mwana mu mbere telefone azaze muvubye. Okay. Jewe mbakado shaka ndi inkotanyi. Okay. Ndashaje maze imyaka 30 inkotanyi zitangira nari mu za zindi zitangira apani zikurikira uvembiri wa mwana ati kashaka urushobo azaze mu inzoga kabisa. Mumeze mute? Ni Giovannis. Ati umusaza arasobanutse mukore mu biganza. Giovannis wabibonye ko nabikoze. Ati mumutubarize ahantu yize kandi twamukunze cyane. Bureke musubize. Ati Maronga ndamukunda reka se musubize wakane kugira amahane navukiye ahantu biti Kirinda. Okay. Iyo uvuze Kirinda ninde ukirije pastor Kirinda yari data. Nkurira aho ngaho niga mu Birambo imyaka mike. Abantu baratuzongereza ngigoma mvigoma ngibukafu mvibukafu ngiburundi mviburundi njya muri Tanzania muri Tanzania njya gukora muri Kenya ariko udushuri naragerageza nigisha muri Amerika nigisha muri Norvege. Nushaka contact azambwire Magufuli uriya president yigaga muri science za chemistry niyigiraga ibintu bya tabazi rero. Okay. Ati Maronga ndamukunda cyane kuko umutima agira wo gufasha abana b'u Rwanda kwagura ubumenyi mu ndimi. Nagira ngo mubaze ese ni amashuri ateganya gushinga y'indimi? Reka musubize. Nje ntabwo nzashinga amashuri. Nzajya niyandikira abasoma basome abiga bige. Nta faranga nari mbaye na konte yanjye. Konte yo muri banki. Ubugiyeyo ntabwo wabona ibihumbi bigeze kuri 50. Cyakora mfite yo kunywa kabyeri nawe nimperekeza mva sinshaka amafaranga. Kubera iki? Nshaka kwirebera ko abana babaho neza bakajya basoma babaho neza bakiga integration igiswahili muri East Africa. Najyanye n'umuntu w'umugabo ngo mbaro bavuze biki ndamureba nuko ngira amahane make igiswahili cyumva kuri umuyobozi utazi igiswahili rwose umaze. Amen. Ngo ibibwe wabaye kwande Inyamitamo. Ati mu wuhe mwaka? Ati kutatubwiye reka mukisubize kuri umwene gitori papa gusa avuze bibiri arabivanze ngwiki niki ngo mu wuhe mwaka kutatubwiye kuri umwene gitori ibibwe wabaye kwande mu wuhe mwaka? nkaba n'umwene gitori Pasitoro Ruhaya Asiyeri urumva authenticité
oringiza yiri za moko tatabo moko nari umwana mutoya azabaze pasitoro haya nibagiriye neza uwiteka azamugire neza okay bitewe na mushiki wanjye hari muhe mwaka 73 urakigisha igiswahili kutakigisha igiswahili ngo byagenze bite ni mu gishaka zakibigisha ako wakuzana hano kuri BTN ukajya wigisha igiswahili muzashyiraho porogaramu muyipange mwebwe kuva saa 2 kugeza saa 3 cyakora saa 2 mba narabyuka nzabyigishiriza ubuntu mwene pastor umuntu kubwira boss kabisa boss ni nepo rwamagana barakoze cyane ati nitwa Isaac Maronga ndamukunda mu buryo utabyumva mumfashije mwama namba ye ati nkazamusaba uko nahura nawe hanyuma ati mbariza Maronga ese niringara yimuhe wakana okay yimubwire 07 shiramo wakana 07 40 07 58 magana 5 07 magana 5 tuyari bitamo kagarama mukamuserege okay amanyonzi barangirira 07 58 magana 5 tuya mukagarama abanyonzi barangirira bamagara okay ati ndabemera ndashaka kubona na Maronga nitwa Joseph ndamukunda cyane se nashuri ryigisha indi mafite ashwe ati ko yanditse cyane yatubwira iki ko wanditse Bibiliya atarabyemera se Bibiliya arayemera we nicyo kibazo cya nyuma ya ni byinshi ariko iminota irarangiye ariko rero nemera Bibiliya reka nane kuririmbira ume Bibiliya ku kwari yinezeza uyinyobo reshite kamami nkunda Bibiliya cyane ni igitabo ntashobora kwandika cye sinshobora kubera iki kuko Bibiliya ko ari igitabo cy'Uwiteka wese nagomera kwibandisha kuvugiramo ugakomeka amagambo kugira mu muginga agenda umuginga Bibiliya n'amagambo yahumetswe n'Imana aca mu bahanuzi njya muri idini cyakora agenda umuginga wirwanaho ariko ntabwo nakwigereranya never kimwe n'umuntu wakubwira ngo ni umurwayi ndashaka ko azongera akaba episode yindi muri kino kiganiro ngo utumire ryari iyi ni episode ya mbere dukoze nshaka indi episode ya kabiri cyukora kubera ko hari ibibazo byinshi nakubajije ndifuza kubaza n'ama message menshi nashoboye kukubaza kubera iminota ushaka kuba uri general today but before you become a general kindi umugabo nitwa Baro imyaka 60 okay nubaha abantu bose wow nakunda abantu gerageza ukubahiriza igihe ukubahiriza igihe ikintu cyitwa igihe nabonye ari cyo kintu witaho cyane kabiri guteranya kabiri ni kane yes ndashimira mwese twabanye muri kino kiganiro na Professor Malonga Patrick Chimire Eric wadufashije kubanga bw'ibyuma Professor ijambo ni ryawe ushobora kugira ikintu ubwira abakunzi bawe n'abakunzi ba kino gitabo maze iminsi usohoye kigiye hanze n'ubutumwa bwihariye wenda ushobora guha abanyarwanda ngushimire cyane episode ya kabiri nayo nizere kuzabona reka mbabwire ikintu kimwe mwapfura ushaka kwiga icyongereza ushaka kwiga igiswahili nashaka ikisha igitabo cyitwa 3 in 1 ajye ku Kirezi no ku Nkuru Nziza n'ahandi ariko cyane kuri cyane Kirezi ku Nkuru Nziza ku Kirezi icya kabiri iriya nkoranyamagambo dictionary iriya rwose ngo barandegeka iyo tumaze kubyandika duha ba data muco ngo muri za whatever bookshops babyita amaguriro y'ibitabo ahantu bagurisha mu masomero azagende abishakemo nahabura azampamagare nitwa Maronga Pacific nimero ye ni 078 40 58 500 nzamushakisha uzashaka ko dusangira azaze mu Kagarama okay Kanserege aho wabaza kwa Maronga bahita ye kwa mwarimu Professor kwa mwarimu ni botanyi kwanze ibintu byo buriganya cyo gucurana okay hanyuma uzashaka gusenga rwose azaze dusangira amen uja kumvumba rero sha ubu ngubu azampamagara
nzi kuvumbya we akanyuma uzagiyenza azamenye ko atarwana n'amaronga ararwana n'imyuka y'Uwiteka ndabwira abantu ushaka bashaka urakoze nawe hanyuma mwebwe mwabana mwe nukuri ndakuze ntimukajye musahindira mukunda igihugu cyane bisubiremo mukunda igihugu cyane dukunda igihugu buryo umuntu udakunda igihugu nta bwenge abagira pumbafu ni wicara ugakunda igihugu cyawe uzakunda Maronga uzakunda Kagame uzakunda Inkotanyi wowe banza wicare gusa vuga ngo ariko nkunda igihugu then you will come ibyo icya kabiri ni mwige ahantu tujya twebwe twahagezeyo mwebwe hari amafaranga hanze aha abanyamafaranga bararwana n'amafaranga Rwanda no kwandika no kwiga no naha umuntu azaza bite za miliyoni zingahe ngo ntibakunike tuzabyemere uzamwereke ko utanirwa buryo mwereke ko wizeshaho ubwenge reka burimbira akarimbo ndageze nunguka ibya Yesu nunguka ubwenge bw'ukuri iki ubwenge bw'ukuri n'urukundo rw'umukiza kunda Uwiteka kunda ubwenge wandike bazaho wakoze cyane Eric nawe wakoze cyane kabisa Imana ibarinde mwese twabanye